ibyo yerekeje ku mugezi urimo kwangiza ibidukikije. Ibidukikije ni ibyacu, ni ibyanyu, ni iby'igihugu. Ikindi ibyohereje ku mugezi uba urimo kwihemukira, kuko byataka wakuyemo handi mu gucukura uba ugomba kuzabisubiza hahandi wacukuye maze kuvanamo ya mabuye bashaka. None se byataka wamaze kubyohereza mu mugezi, byataka utangiritse neza, uzasubirane hahandi wacukuye gukoresha. Ibyo bintu mugomba kubizirikana. Itaka muvanye muri mwene mucukura cyangwa muri kariyeri mukaribika neza kuko riba rizakoreshwa mu gusubira. Hari ikindi nanone bagarukaho kijyanye n'ubwishingizi. Ubwishingizi ni ngombwa. Nta muntu n'umwe n'uyu munsi waho twagera kuri mine tugasanga hari umuntu udafite ubwishingizi bw'ubuzima, agomba guhita ahagarika ibikorwa kuko impanuka murabizi ntabwo iteguza. Ikindi ni ikijyanye n'ubwishingizi kwiteganyiriza, guteganyiriza wa mukozi. Birashoboka rwose ntimuzavuge ngo umukozi ngo umukozi uko agenda, ni ukubyumvikana mukabiganira byaba ngombwa mukayamubikira. Mwebwe igihe cyo kuvereza muri ya SSB mukayamuverisiza. Nashaka azagenda, nazajya no gukora ahandi azatanga za nimero z'ubwishingizi ku buryo nta kibazo bizabitera. Icyangwa no mu biganiro n'abakozi mukabibumvisha, ni itegeko